Nabonye urukundo rwanjye. Mukundwa, ibiremo maze witurize, ukurikire ubuyobozi bwanjye. Nabonye umukobwa mwiza kandi uryoshye. Ntabwo nari nzi ko ari wowe untegereje. Twari abana igihe twatangiraga gukundana, nta nubwo twari tuzi ibijya mbere. Ntabwo nakureka kano kanya. Mukundwa, soma gahoro gahoro. Umutima wawe niwo mutungo mfite, kandi no mu maso yawe ndabona ufite uwanjye. Mukundwa, ndimo ndabyinira mu mwijima uri mu maboko yanjye, twambaye ibirenge, turi mu byatsi, twiyumvira ka karirimbo ukunda. Iyo uvuze yuko bitagaragara neza, ndakongorera nitse umutima gake gake, ariko kandi uranabyumva. Mukundwa, uragaragara neza rino joro. Ni ukuri nabonye umugore ukomeye kuruta undi muntu wese nzi. Dusangiye inzozi, kandi nize ko umunsi umwe tuzasangira byose. Nabonye urukundo ngo nshyiremo amabanga yanjye menshi, nshyiremo urukundo rwanjye rwose, turere abana. Ni ukuri turabana mu rukundo, turwana n'abakeba bose. Ndabizi ko turamira neza kino gihe. Mukundwa, fata ibiganza byanjye, ube umukobwa wanjye, mbe umugabo wawe. Ni ukuri mu maso yawe mbona yumo ahazaza hanjye. Mukundwa, ndimo ndabyinira mu mwijima uri mu maboko yanjye, twambaye ibirenge mu byatsi, twiyumvira ka karirimbo ukunda. Iyo nkubonye muri uyu mwambaro ugaragara neza gutya, uri mwiza gutya, mba mbona ntabikwiriye. Ni ukuri mukundwa, uragaragara neza rino joro. Mukundwa bebe, ndi kuzimya, ndi kubyinira mu mwijima uri mu maboko yanjye, twambaye ibirenge, twibereye mu byatsi, twiyumvira ka karirimbo ukunda. Mfite kwizera mu byo mbona, cyangwa nizeye ibyo mbona kano kanya. Ubu noneho nzi neza yuko nahuye na marayika wambaye ishusho y'umuntu. Ni ukuri aragaragara neza, mba mbona ntabikwiriye ibi ngibi mbona. Ni ukuri uragaragara neza iri joro.